ngiye kubasuhuza mbifuriza igicamunsi cyiza kabisa, murabimenyereye n'imiyano by Ingagi Nkuru Mr Bombo Club mu ijwi ryose rituje ryuzuye umutekano kandi rifite imva n'imvano kabisa. Niwe ubagezaho Menyano. Urumva Menyano ni content nshyashya iri kuvuga ku ba star muzi, ku bantu bapfuye muzi, nyine uwo mwifuza kumenya imva n'imvano yiwe, se yakuze hehe, yavukiye he, se yemeze bite. Ni Menyano y'ubure episode uko bikeye nuko bwije muzamugezwaho izo episode ku rubuga rwanyu kabisa bita Bombo Club Empire. Uno munsi Menyano ndagira ngo mubanze mutuze cyane mwitse umutima, kuko uno munsi nazanye Menyano idasanzwe. Abenshi turamwumva atugaruka mu matwi cyane, ndetse n'ubu abantu bakiri muri traditional method kabisa bagikoresha imigenzo ya kera, bavuga bamwitirira iryo zina cyangwa ibirimo bakabyita iryo. Uno munsi nazanye uwo bita Nyabingi. Ubundi Nyabingi we yavukiye mu karere ka Burera kabisa, avuka mu kinyejana cya 15 ndetse n'icya 16. Gusa Nyabingi ntago yavutse wenyine, yavukanye n'umwami Ruganzu wa kabiri Ndoli, babyawe na Rutindagezi, babyawe na Ndahiro wa kabiri Cyamatare. Baje gukurira mu karere ka Burera kabisa. Uko Nyabingi bundi ntago byari bishatse kuvuga Nyabingi, ahubwo bavugaga Nyabyinshi bisobanuye gutunga cyane, nyine kujya uri umutunzi ufite ubukire. Ariko kubera igikiga, abanyagikiga bo ibyo bavugaga, ibyo bumvaga bavugaga Nyabyinshi, abo bakumva Nyabingi. Ubwo urumva nyine za ndimi dukoresha zo zabaye yuko bazaza bareka gukoresha Nyabyinshi ahubwo bakoresha Nyabingi. Nyabingi rero yaje kuba ashaka n'umugabo ndetse arabyara. Nari nakubwiye ko yavukanye n'umwami na Ruganzu wa kabiri Ndoli kabisa, murabizi yigeze kuba umwami w'u Rwanda, babyawe na Ndahiro wa kabiri Cyamatare. Gusa Nyabingi yaje kuba ashaka, abyara abana 4, harimo Rutindagezi, Nyiragahuza, amazina asekeje cyane, ibaze Rutindagezi, Nyiragahuza, Nyiramukiga. Urumva ni amazina atandukanye. Gusa ndagira ngo twige deep ku mwana we umwe. Buriya Alice muramuzi, mu gihe cyo yigeze gutanga ubuhamya ukuntu yigeze kugikuzimu, murabizi neza cyane. Alice avuga ko agikuzimu yihuriye na ba Nyabingi, buri wese nyine ibizimu biramwataka, mubizi neza cyane, kuko Alice yigeze gukora icyo kiganiro. Nimuntu agishaka nakongera nakibashakira, bategwa na comment muri buze kuma. Gusa Alice yaje kuvuga uburyo Nyiragahuza icyo yari ashinzwe bundi muri Nyabingi. Bundi Nyiragahuza we yari ashinzwe, bavuga ko Nyiragahuza we yari ashinzwe kuguhuza nyine, kumva ugahuga kandi wari watekereje gukora ikintu kizima. Kuko ndagusobanura neza wumve, nka kuriya urabyutse mu gitondo cyane, ufashe Bibiliya yawe ugiye gusenga, ariko mu gihe ugiye gusenga ugeze mu nzira, Nyiragahuza niho yazaga akabakoranya, akabegeranya, noneho agatangira kubatera story abahuza. Noneho urabizi padiri yamaze gusoma ivanjiri, bugiye uhageze ivanjiri yarangiye, babisobanuye yuko mu gitabo cy'Imana mu ijuru ntago wandikwamo. Ubwo rero Nyiragahuza we yari ashinzwe guhuza abantu, abo bantu bagiye gusenga akabahuza. Imba nari nshatse kuryama cyane, akama ibitotsi byinshi cyane kugira ngo ngume mu rugo cyane, ngume mu rugo ndetse sinite ku bindi byose. Ubwo urumva Nyiragahuza amanuza imva n'imvano yiwe tuyigarutseho birambuye, nyine biri deep. Ubwo urumva Nyiragahuza we ibyiwe tubigarutseho cyane, uramwumvishe. Rutindagezi we nyine urumva ni Rutinda, nyine yashakaga uburyo atinzamo abantu, icyo ugiye gukora akagutinza, nyine akagenda gutinza, ugashiduka ibyo ugiye gukora agutindije. Gusa si icyo cyanzinde, ndacyababwire Nyabingi. Ubundi Nyabingi aza gushakira mu karere ka Burera, we kugira ngo bibe umuco, bibe kamere yo kuzaza abantu basenga ibintu by'ibinyabingi, bavuga ibintu
Nyabingi aje gupfa ahantu haturutse izina Nyabingi, ese amagambo ubundi yaturukagaho, ese kuba Nyabingi urumva ni byinshi cyane. Nyabingi yagumye kuba Nyabingi. Nyabingi yari afite abakozi nyine urumva bamwitaga Nyabyinshi bisobanuye ubutunzi. Nubwo urumva abakiga bakumva ki, bakumva Nyabingi. N'uburyo Nyabingi amaze gupfa Nyabingi bundi abakozi be noneho abaja be, buri kintu cyose cyamukoreraga bitewe n'uko yari afite abaja benshi, batangiye kuzaza baramya Nyabingi. Iyo nimva ndagira ngo wicare utuze ubanze unega amatwi wumve ubundi Nyabingi byaje kuki byaje bikaba tradition. Ni umuntu wabayeho avukana na Ruganzu wa kabiri Ndoli, babyawe na Ndahiro wa kabiri Cyamatare. None ndagira ngo amaze gupfa yapfiriye mu karere ka Burera. Ubwo Nyabingi abakozi be arapfa, bakazaba bamusenga bamuragiza, nubwo bakamusenga kubera gucuragura, nabyita gucuragura, bakajya muri bya bintu byabo. Unabizi ngo kuvugana n'abapfuye ngo ni Nyabingi, bijya mu bintu byinshi cyane, batangira kwiga kuri uwo muntu bita Nyabingi, batangira kumwiguka. Ngira ngo n'abankurikire muze kwicara mwumve ino mva n'imvano, kuko ubwo urumva Nyabingi yari umutunzi, afite n'abakozi benshi. Mu gihe bari batangiye kuzaba bamusenga bamuramya, biza kuba umuco Nyabingi bakamusenga bakagira gute, Nyabingi ahinduka Nyabingi mu bana b'Abanyarwanda. Ubwo urumva Nyabingi yari amaze imba yarakoreshaga nk'abakozi 100 bose bamusenga. Ubwo urumva igisekuruza cy'abo bantu 100 bakabyara 100 bikaba 10,000, bose bizeraga muri Nyabingi. Burya reka mbabwire yuko Satani afite ubushobozi bwo gukora icyiza. Kuba barasengaga Nyabingi kandi gusenga abapfuye n'ubundi ari ugukorera Satani nawe afite ubwo bushobozi. Imana yamuhaye ubushobozi, ntabwo Imana yamwambuye ubwo bushobozi. Na Satani ubu afite ubushobozi bwo gukora icyiza kandi ukakibona nk'icyiza. Naho ngaho rero abasengaga Nyabingi bagafashwa bakabona byose, ndetse n'igihugu mu gihe mbere y'abakorone niho hazagamo ibintu byo kwizerera kwizera muri Nyabingi. Ubwo urumva Nyabingi we batangiye kumuramya, bamwizereramo, baramukunda, bagasubizwa kubera bwa bushobozi Satani agifite. N'abana be buri wese afite inshingano. Nyabingi niho yaje gupfa, Abanyarwanda batangira kuzaba bagumya bamuramya, ahinduka Nyabingi utyo, bikomereza utyo kandi bigenda mu ruhererekane. Noneho abakorone nibo baza bazanye ivugabutumwa. Buriya bavuga yuko Kiliziya Gatolika imaze bundi yavukanye na Yezu, gusa babigize bundi ni Kiliziya. Usibye yuko bavuga ngo ni Kiliziya, bundi Kiliziya ni insengero muri rusange, ntabwo bisobanuye Kiliziya Gatolika. Niyo mpamvu uba usanga Abayahudi nabo bari mu Kiliziya ariko basenga ku Isabato. N'Abagatolika nabo bashaka kuzana imyitwarire yabo, urumva nibo babayeho mbere y'andi madini. Islam na Adventiste bajeho nyuma, n'Ababudini bajeho nyuma, ariko bundi Abadive bavuga ko bakoresha Isabato y'Abayahudi. Nanone ariko Abagatolika bakavuga yuko abenshi banabashinja yuko harimo za idonido n'iki no gusenga biba bitumvikana ngo ibintu byabo ntiwamenya, ariko bavuga yuko bundi buriya Gatolika yizera isezerano rishya gusa. Kandi isezerano rishya Yesu yaravuze ati sinje gukuraho ibyavuzwe na Data, nje kuzuza ibyavuzwe na Data. Ubwo urumva ya Sabato y'Abayahudi ntiyari ivuyeho, ahubwo n'Abagatolika. Ubwo ndagira ngo ndi kuvuga kuri Nyabingi, ariko nawe wituhuza wibaze se ano madini bundi who I am ni bwoko ki? Where is the resource? Why I come? Why I follow it? Kubera iki ndi kuyakurikira? Byibazeho neza, wibaze ese Nyabingi koko
bamusengaga bakamwumva kandi bakanamwumvira, akabona n'ubushobozi bakabahana buri kimwe. Nkaba nsenga Imana nkaba nkora iki simbone buri kimwe, byo bimeze bite? Ubwo urumva menya n'uyu yo uno munsi twavuze kuri Nyabingi nakubwiye inkomoko ye, yavukiye mu karere ka Burera, yitwaga Nyabyinshi ni izina abakiga bumvagamo Nyabingi. Ubwo rero Nyabyinshi risobanura ku butunzi, yari impanga na Ruganzu wa kabiri Ndoli wabaye umwami w'u Rwanda, babyawe na Ndahiro wa kabiri Cyamatare. Ubwo nagira ngo ubyumva neza witonze umenye Nyabingi ni muntu ki se, byagenze ese aba bana be ko nagiye ngusobanura umwe icyo yari ashinzwe wabishyize mu mutwe. Nanone utekereze kabiri, ese ano madini dukurikira niyo y'ukuri, niyo yanditse muri Bibiliya? Urumva biba bifite itandukaniro iki? Gusa Nyabingi iherezo ryaje kuba ribi cyane kubisa, ku buryo yarapfuye abona abayoboke bamuramya kuko yari akize, ubwo agumya kuba Nyabingi. Gusa Nyabingi yabayeho ari umukobwa mwiza ngo cyane pe w'uburanga, bitandukanye nuko tumwumva ubu nuko tumufata. Rero gusa menya n'uyu no munsi nahirangiriye, twari turi kwigana kuri Nyabingi. Uyibateguranga nayibagezaho ni Mr Bombo Kra, urumva ni izina kabisa. Gusa ndagira ngo nibutse abashaka kwamamaza, bashaka ko nabatumikira, ni kuri za nimero ziba ziri kabisa aho hasi urazibona. Gusa ndagira ngo utarakanda subscribe urusheho kuyikanda, urusheho gukanda share, comment na like, ubyoherereza abandi bantu bose kabisa baba bakurikiye Bombo Kra, n'abagukurikiye bose bumve bajye bakurikira buri episode ya buri munsi. Menya n'uyu duhakiye iki, menya n'uyu urumva ni menya n'uyu. Nurangiza kumva izi menya n'uyu unyarukira muri comment wandikemo ati wankoreye kuri uno mustar, wankoreye kuri uyu. Ubwo nimenya n'uyu yari Mr Bombo Kra kabisa, binyura kuri Bombo Kra Empire. Hasta la vista, hasta vigo, hasta mañana. Shalom, ndabakunda cyane bakunzi b'Ingagi Nkuru, mugume kunshyigikira mukanda share, like ndetse na comment. Ciao.